umuryango wa Wotani wateranye mu guteranya kwawo, ndetse bari banatumiye na Perezida Zelensky, nari nabibabwiye ko bizaba bihari. Noneho rero uyu muryango ubwo wateranaga Perezida Zelensky nawe bari bamutumiye kugira ngo ibyo baganira byose babiganireho nawe ahibereye. Ndashaka untege ku matwi yawe noneho mbikuramburire fresh, kuko ni ya misozi ni bya bibaya twurira tubashakishiriza amakuru n'imvune nyinshi cyane, tukavuga tuti abataramo nta munsi n'umwe tutagomba kubagezaho amakuru. Niyo mpamvu nkubwiye nti icara hamwe untize ku matwi yawe, ufate radio yawe cyangwa telefoni yawe cyangwa laptop yawe, ubundi tujyane muri aya makuru. Perezida Zelensky mu mirebwe yaje yari nk'indorerezi, ariko kandi bashaka kwaza gusobanura ku bijyanye na runo rugamba ruri kuba uyu munsi muri Ukraine. Gusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV, ni Very Frank nk'uko bisanzwe. Ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru, ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko mwese mwamaze gufata inyakiramajwi zanyu ngo tubane muri aya makuru tubagezaho umunsi ku wundi. Niba mwamaze kuhagera fresh cyane, Imana iguhe umugisha wowe mutaramu wamaze kugera kuri Rwanda Paparazzi TV. Ngaho ufata iyo link uyisharing ku nshuti zawe aho ziherereye hose, noneho ubundi bamenye Rwanda Paparazzi TV, televiziyo imwe rukumbi gusa kugezaho amakuru atari ivumbi, kandi rwose buri muntu wese akahava yishimye. Ngaho ni mugerageze mubikore mushyashya, kandi subscribe hirya aho ngaho kunzogera, ntukajye ucikwa no kumva aya makuru. Dutangira saa 10 za mu gitondo tukageza saa sita z'ijoro ku wundi munsi. Ngayo nguko rero, reka noneho dukomeze tuyinjiremo tubanze turebe ibiri kuvugwa. Umuryango wa Wotani wateranye mu guteranya kwawo, ndetse bari banatumiye na Perezida Zelensky, nari nabibabwiye ko bizaba bihari. Noneho rero uyu muryango ubwo wateranaga Perezida Zelensky nawe bari bamutumiye kugira ngo ibyo baganira byose babiganireho nawe ahibereye. Ndashaka untege ku matwi yawe noneho mbikuramburire fresh, kuko ni ya misozi ni bya bibaya twurira tubashakishiriza amakuru n'imvune nyinshi cyane, tukavuga tuti abataramo nta munsi n'umwe tutagomba kubagezaho amakuru. Niyo mpamvu nkubwiye nti icara hamwe untize ku matwi yawe, ufate radio yawe cyangwa telefoni yawe cyangwa laptop yawe, ubundi tujyane muri aya makuru. Perezida Zelensky mu mirebwe yaje yari nk'indorerezi, ariko kandi bashaka kwaza gusobanura ku bijyanye na runo rugamba ruri kuba uyu munsi muri Ukraine. Ubwo yahazaga hari umuntu umwe nari nababwiye witwaga Viktor Orban, uyu nguyu rwose yavuye yarashega akomeza avuga yuko batifuza na gato yuko Perezida Zelensky yagerageza gukandagira muri iyi nama ya Wotani, ngo kuko ntabwo ari umunyamuryango wa Wotani. Ibi ngibi yabitinzeho cyane, arimo agerageza gusobanurira ubuyobozi bwa Wotani ko barimo bararenga umurongo, bagatangira gukora ibintu bimeze nk'amasaka n'amasakaramentu. Ati rwose jyewe sindi kumva neza aho bintu muri kubijyanisha. Ni gute mukomeza gutumira abantu batari abanyamuryango ba Wotani mukajya mubatumira mu nama nka Perezida Zelensky mumutumira mumushaka hehe? Uyu ni Viktor Orban, niwe wavugaga ibi ngibi. Ubwo bari bari mu nama, bari muri iyi nama bagiye bagerageza kunyuzanyuzamo ndetse amagambo bakajya bacishamo ibitekerezo, ariko cyane cyane ubwo bahaye kadusubije kuri iri jambo rya Perezida Zelensky. Zelensky ubwo bamuhaye ijambo bamubega mu kuvuga ko yabashimiye ko bamutumiye, ndetse ntiyanaripfana ahita avuga ati ndabizi hariho bamwe batifuza yuko naza no muri iyi nama. Ati barahari hano ku baperezida baba barimo hano, numba ntakurikirana byose mba mbizi, ariko kandi mu by'ukuri jyewe kuza aha ngaha mba mbona yuko basi mutantaye
jyenyine ntatumye mbega niheba yuko ndi jyenyine ntabwo mba mwampeje kabone nubwo naba ntaraba umunyamuryango wa WOTAN ariko kuba naza hano nkaza nkumva ibitekerezo by'abanyamuryango ba WOTAN kuri njyewe mbifata nk'ikintu gikomeye nibwo yakomeje abashimira ndetse aza no kubabaza igihe bazamurekera kugira ngo nawe yinjire muri WOTAN ibi ngibi rero zabaye impaka ndende ndetse bamwe babura n'ikintu babivugaho dore ko bamwe bagiye bakomeza kugenda babikwepera kure bakomeje kujya bagenda babikwepera kure ku bintu bijyanye n'ukuntu Perezida Zelensky yaza mu muryango wa WOTAN ibi ngibi byakomeje kujya bashakisha uburyo bushoboka bwose bw'ukuntu bagerageza kugaragariza Zelensky ko ibi ngibi byo kuza muri WOTAN atari ibintu bya vuba vuba ariko bagakomeza bakwepa ntibanabimubwire ngo bamubwize ukuri bamubwire ko atari uzazamo vuba ahubwo bagakomeza bamubwira ko hari ibyo bagikeneye kugira ngo babanze barebe ko byajya ku murongo noneho bakazareba uko bazinjiza Perezida Zelensky aha mu muryango wa WOTAN ibi ngibi ubwo yabibazaga abatakunda Zelensky cyangwa batanashaka kumva ko yanaza muri mu muryango wa WOTAN batangiye kurya indimi ndetse batangira kugira imijinya irarakara amazuru aba manini barimo bararebana ndetse bakumva rwose icyo kintu aba azanye muri iyi nama ari ikintu kiba kitanabikwiye no kuba cyavugirwa ahangaha kuko atari memba wa WOTAN ngibi nubwo yabivugaga bamwumvise ariko nyuma abanza no gushimira cyane bimwe mu bihugu byagiye bimuba hafi cyane ndetse bikajya bimwereka ko bikomeza kumufasha muri ibi bihugu yirinze kugira uwatunga agatoki ati ndashimira uyu ndashimira uyu oya yavuze muri rusange ariko nyuma amaze kuvuga nibwo yababwiye ati ndifuza kumenya igihe muzanyakirira muryango wa WOTAN nyuma yaje kwicara amaze kuvuga ibyo noneho baje gukomeza bakomeza bahererekanya ibitekerezo ku nama muri iyi nama bari barimo ariko kandi nubwo bakoraga ibi byose ndashaka kumenyesha yuko harimo abanungunitse cyane bumvise ishu yo kuza muri WOTAN kwa Perezida Zelensky cyangwa se igihugu cya Ukraine bahise batangira kurakara noneho bamwe babanza kumva icyo ubuyobozi bwa WOTAN bubivugaho noneho muri make batangira kugenda bahererekanya ibitekerezo kuri iki kibazo nibwo abagera nko kuri batanu mu bantu bakaba muri 40 nibo bagerageje kuvuga yuko mbega Perezida Zelensky agomba gutegereza akabanza akava mu ntambara noneho undi nawe yaje kuvayo ahita avuga ati niba tutibeshye byaba byiza mubwije kuri Perezida Zelensky amategeko agenga utanu ukuntu aba ameze kereka niba yarahindutse tukaba tutabizi nibwo umwe yahise amubwira ati muzi neza ko twakira abantu mu muryango wa WOTAN mahamo nta ntambara turimo nta n'ikindi kintu na kimwe turi uwo muntu tuba twakiriye atari mu ntambara nta n'ibibazo afitanye n'ibindi bihugu ibingibi byose ubwo babivugaga ariko yari gahunda yo kuza kwakira uwa Finlande mu ruhame kugira ngo bamwe bamubega bamwakire bamumenyesha ko deja yamaze kwinjira mu muryango wa WOTAN ibi rero nubwo Zelensky yagize gutya akagerageza gusa n'ubyibutsa abangaba ariko cyane cyane yari nk'umutumirwa bamutumiye kubera ko abantu bose abamemba ba WOTAN n'abayobozi ba WOTAN bose ni inshuti na Perezida Zelensky kumutumira bumvaga nta n'ikibazo kirimo bamwe bakomeje kugenda berekana imbogamizi zerekana yuko Perezida Zelensky ataragera yuko bashobora kumwakira bari nk'abantu bane bari nka mbega bageragezaga kubivuga bagerageza kwerekana amategeko agaragara bagenderaho yuko batagomba kuyica bagomba kwihangana bakayubahiriza kuko hariho nabo ubwabo ibyo bazi
batagombye no kuba bakwijijisha ibyo bazi umuntu ugiye kujya muri OTAN ibyo agomba kuba yujuje. Ndetse nta waciye kure yahise avuga ati Perezida Zelensky ari mu ntambara kandi dufitemo ingingo ivuga yuko umuntu mwemerera kuza mu muryango wa OTAN agomba kuba nta ntambara arimo. Ndetse kwemerera umuntu uri mu ntambara ni nk'uko wajya kugura ubutaka bufite abantu bari kuburwanira, yenda bukaba byanze bikunze bufite abavandimwe baraburwanira, kandi urabizi neza ko nubugura buzagutesha umutwe. Ati rero kugeza ubu ngubu ni urugero nari mbahaye, igihugu cya Ukraine kiri mu ntambara. Urabona Vladimir Putin yacyakijeho umuriro, kandi harimo ibice yamaze gufata, avuga yuko bice abantu bamaze kubyisubiza, mbega abaturage baho bamaze gusaba kwinjira ku Burusiya. Yego, ibyo bya Putin two kubitindaho, ariko igihugu nkacyo kiri mu ntambara, kandi harimo ingingo ivuga yuko nta muntu uri mu bihe by'intambara OTAN yemerera kwinjiramo byanze bikunze. Ndetse abo ni muri bamwe barwanya Zelensky kuba yashobora kwinjira mu muryango wa OTAN. Ubwo bavugaga ibi, Zelensky buri muntu wese wavugaga ibyo yamurebaga, noneho n'uwagiye atanga imbogamizi z'uko Zelensky atapfa kwemera kuza, mbega batapfa kumwemerera kwinjiramo, byose yabirebaga akajya agira ahantu yandika. Nyuma wa Finland n'uwa Suwede nabo bari batumiwe bari bahari, ariko bo basabiye Perezida Zelensky ko nawe bamwihorera nawe akinjiramo. Nibwo nyuma y'uko bari bamaze kumva ibyo byose, nibwo baje gukora ikintu cyo kugira ngo base n'abahumuriza Zelensky bamwereke ko bari kumwe nawe. Noneho bajya inama kuri icyo, bumvikana ko Zelensky kugira ngo bamucubye noneho bamwereke ko isaha n'isaha zinjira mu muryango wa OTAN, ariko bakwiye kureba nk'akantu bamufunga ku maso, akabanza akabacecetse akareka gukomeza avuga ibya OTAN, kandi babizi neza ko harimo ibintu ataruzuza kuba bamwemerera. Zelensky bahisemo kuzamuha buri mwaka kuzajya bamuha miliyoni pawundi 120 zo kugira ngo abashe kubaka igihugu cya Ukraine. Ngira ngo urabyumva, miliyoni 120 pounds bagiye kujya baha igihugu cya Ukraine buri mwaka. Ibyo ngibyo bakibivuga yahise yishima cyane, yishimye cyane pe. Noneho ngira ngo ku mutima we yabaye nk'ibya OTAN asa n'ubabyibagiwemo yumvise ibyo ngibyo. Ayo ni amafaranga bavuze bagiye kuzajya bamuha kandi atarayo kuzasubizwa, kugira ngo ajye areba ibintu bimwe by'ingutu, yenda nk'urugero nko kuba yashobora gukomeza ahemba abasirikare, mbega ibintu by'ingenzi byose kugira ngo leta ikomeze ikore neza. Ayo mafaranga bayemeje, bemeza ko bagiye kuzajya bayamuha buri mwaka, ndetse bakazanatangirana n'uyu nguyu twatangiye bayamukubita. Ibi ngibi rero nibyo byabaye nk'ibyahinduye topiki iyo bari bariho yo kwinjiza Perezida Zelensky muri OTAN, ariko benshi bari bavuye barabihakana berekana ingingo zitashobora gutuma ahita yinjira mu muryango wa OTAN. Mu kuza kwe urumva ko yahavanye amahirwe, ndetse yemerewe yuko agiye kujya ahabwa ayo mafaranga, ni akayabo utayita make, agiye kujya yahabwa buri mwaka. Rero inama yaje kurangira, muri make Zelensky asobanuye uko intambara ihagaze ndetse n'ibyo bakeneye, ndetse avuga yuko bagiye no gutangiza ibitero karundura cyane cyane ku basirikare bose b'Abarusiya ahantu bari. Ibi ngibi akibivuga bamushyigikiye bakubita n'intoki mu ntoki, bakubita n'amashyi mu ntoki, barimo kwerekana ko bamushyigikiye kuba yagatangiza ibitero karundura kugiye kuri bano basirikare b'Abarusiya bose ibice barimo. Ngayo nguko rero sinayavuga ngo nyarangize, nari nkubwiye iby'ingenzi byakorewe aho mu muryango wa OTAN mu nama yari ihari. Reka tugaruke mu kanya, Uwiteka akomeza guhezagire.